rero niba umutima afite kuba abantu babona ko uwo mutima ukwiye kuba ari uw'umukozi w'Imana ukorera Imana uhohotera abantu ashingiye ku moko kindi ashaka kubuza umuntu wese umuntu gushaka uwo ashaka mu gihe ashakiye nibwira ko umuntu afite uburenganzira bwo gukunda uwo ashaka akanashaka uwo ashaka nk'uko umuvandimwe yari yakunze uwo ashaka ari we ashaka gushaka nk'uko nawe yakunze uwo ashaka agashaka uwo ashaka mu gahinda gasaza umutima tuganira n'uyu mukobwa wari ufite ubukwe kuri uyu wa kane aho yari gusezeranira mu murenge wa Gatsata kuri uyu wa gatandatu w'iki cyumweru agasezerana mu itorero rya ADPR paruwasi ya Gihogwe aho uyu mukobwa twamuhaye amazina ya Keza kubw'impamvu z'umutekano we yadutangarije ko mukuru w'umusore byari biteganyijwe ko bari gusezerana kuri uyu wa kane yafungiranye umugabo we ibyo yise kumushimuta kuri uyu wa mbere ngo mu rwego rwo kwanga ko bashobora gusezerana ngo dore ko impamvu adashaka ko babana ngari uko badahuje amoko ubukwe bumaze amezi arindwi kuko ari ukwezi kwa munani ubukwe bwari bugeze uyu munsi wari uwa sivile ku murenge wa Gatsata mariage iri ku wa gatandatu kuri ADPR Gihogwe reception yari Les Pyrénées jari mukuru w'umusore w'inshuti yanjye w'umupasiteri twa Serve yabwanze kuva kare kuva mbere nyuma rero birangira amushimusa amushimuta ariko wa mbere bagiye gusenga bari kumwe n'abandi bagabo bari inshuti ze bari ku itorero harimo wari ukuriye abadiyakoni hari mu itorero rya Masizi rya Kimironko bamutwara bamubwira ko ari mama w'umushaka agira ngo bagiye kunegosa iby'ubukwe ngo barebe aho bigeze n'uko babyitwaramo birangira abuze na telefone bayikuraho dukurikiranye rero dusanga ngo uwo mupasiteri yarimutse ajya guturana n'itorero rye itorero ngo ayobora ngo ryitwa isoko y'ubugingo ngo rikuriwe n'uwitwa Ntambara Saturday muri uko kubura tumushakisha nyuma yongera kuvuga ngo ni umuryango umufite ngo ntabwo ubukwe babufite nta bukwe bashaka umusore yitwa Nzabandora Emmanuel abagerageje kumbwira bambwiye ko bashobora kuba harimo ikibazo cy'amoko avuga ko igikomeje kumushengura umutima ari uko gahunda zose zijyanye no kujya kwerekanwa mu muryango zakozwe gufata irembo kugeza ubwo ngo imyiteguro yari yamaze gusozwa twabikoze bizwi twagiye mu muryango y'iwabo kujya ahitwa ku Mugina kwa mukuru we ni naho twagiye imbere y'abandi bose uwo mupasiteri wa Kimironko cyane ko ari naho umusore yabaga hafi yaho ari naho ari ku itorero rya Masizi ryawo rya ADPR bitangira rero bigaragara ko ubukwe adashaka n'umukobwa azanye ariko tukumva ko ari ibintu byoroshye arushaho kubikomeza kuko no mu gufata irembo ntiyigeze aza no mu kwerekanwa ntiyigeze ahagera hakozwe ibintu byinshi bitegura ubukwe kubera ko iminsi yari igiye ubu ni ku wa kane mu kanya saa munani yari yo saha twagombaga gusezeraniraho ntabwo twigeze tubasha kugira umugisha wo kuvugana n'uyu muhungu bikekwa ko ngo yashimuswe na mukuru we kuko telefone ngendanwa itariri ku murongo wa telefone tuvugana na Pastor Silveri icyatumye ahitamo ko murumuna we atakagombye kubana n'uyu mukobwa we abigira ubwiru ariko ashimangira ko nk'umuryango ngo uyu mukobwa batamushaka mu muryango wabo reka muge ngo niba twaba dushimuse umuntu wacu bibaye ngombwa ko ari ugushimuta ariko ntitwashimuse ubukwe nyine urumva bwari buhari koko nk'uko babikubyiye ariko uko abana cyangwa umuhungu n'umukobwa bakundanye cyangwa uko bahuye urabizi habaho gahunda y'uko umugeni umukobwa cyangwa umuhungu bajya kwerekanwa mu miryango ntubizi yego iyo bibaye ngombwa rero ikiba gituma bagiye kwerekanwa mu muryango biba ari ukugira ngo umuryango ushime cyangwa unenge hanyuma rero umuryango uranenga nk'umuryango utatubeye icyatumye mubona yatobukagombye kubabera umukazana ni iki uyu ariko nta nubwo ari ngombwa kubishyira ku karubanda ngo kigomba gutuma nimba umuntu umuryango utishimye icyo gihe rero ntabwo umuryango wagombaga no kubeshya ngo uzajye kwemera gukora ibyo bintu Ntambara Saturday umuyobozi uhagarariye itorero ribarizwamo uyu Silveri ku murongo wa telefone yadutangarije ko ibi bitakagombye kubazwa itorero ahagarariye ngo ahubwo ubuyobozi bwakagombye kumuryoza iyi ngengabitekerezo rero jyewe icyo nakubwira papi nk'umunyamakuru
nkakubwira nka pasteur amategeko byose afite icyo bivugaho mu gihe abantu bakundanye hanyuma ugashimuta umuntu amategeko akurikirana uwatumye uwo muntu ashimutwa niba bimeze uko naga n'inzego z'ibanze cyangwa aga n'inzego za ribu icyo kibazo gikurikiranwe ni igikorwa cyaje kwamaganirwa kure n'abaturage ngo kubera yuko uyu mupasiteri ufite ivangura nta musaruro ashobora kugeza kuri sosiyete nyarwanda ngahubwo urwego rw'ubugenza cya ribu bwakagombye kumukurikiranira hafi ibyo bintu ni bibi cyane urumva se hari ubukristo bukiriho nta bukristo bukiriho nta n'ubuntu bukiriho ibyo bintu ni bibi cyane ahubwo nibyo kwamagana aho hantu birumvikana ko hajemo ingengabitekerezo ubwo ribu ikwiriye gukora ibyayo ikabakurikirana ibyo bintu ikamenya uko bikwiriye kugenda ibyo ntabwo bikwiye umupasiteri rwose nta murimo w'Imana yaba ari gukora umuntu utinyuka akaba yahagarika ubukwe bw'umuntu azi ukuntu ubukwe buvuna azi ukuntu umuntu kwitegura uwo mukobwa yari gukingirwa uyu munsi none ibintu byose bipfuye ubusa umukobwa ari kurira ibaze gushimita umuntu kandi uzi yuko neza neza umukobwa yari bugeze kuri umunota wa nyuma rwose uwo mupasiteri ndumva nanjye namunanga urumva rwakurikirana uwo muntu kuko ivanguramoko ntabwo muri iki gihugu kigezweho rwose ubwo twatunganyaga iyi nkuru uyu mukobwa watabarizaga umugabo we vuga ko yashimuswe yari yamaze kugeza ikirego mu rwego rw'ubugenza cya ribu bukorera mu murenge wa Gatsata ibi bibaye mu gihe ubuyobozi bwite bwa leta budahwema kwamaganira kure ibishaka gutanya ubumwe bw'abanyarwanda BTN TV mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Pap abaturage batuye mu kagari ka Mahango umurenge wa Kibunga akarere ka Ngoma bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cy'imitangire ya serivisi ikomeje kuranga bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bari mu mudugudu n'akagari aho bavuga ko mu gihe bagejeje ikibazo kuri abayobozi babogama bashingiye ku bushobozi abaturage bafite aho bahera basaba ko bakorerwa ubuvugizi nabo bakajya bakemurirwa ibibazo nk'abandi hatarebwa abakomeye muri bo usanga babafasha bakorikije hari nk'itima basa nk'aho bajonjora barajonjora ni ukuvuga ngo bajonjora bashingiye kuko babazi ariko uwo utahatuye ntabwo bakumenya ntabwo bapfa kukumenya cyangwa bakabikora bakurikije ikene wabo kwifuza ko bakugirira neza bakagufasha bitewe ubu noneho reka nkubwire nkatwe ho b'abakene ushobora kugira gutya ukavuga uti ngiye kujyana nk'ikibazo cyane nabwo ushobora kukijyana ukabizita kuko nigeze kugitanga ndina ntuye hano imvura itaraguka naho turi abayobozi banyishyizemo baravuga ngo ndabareze bavuga ko mbareze nta kintu byamariye ariko wowe ntabwo wowe utavuka nkaha ntibishoboka niyo watanga ikibazo ntibatuvuganira twese tukaba abanyarwanda ntihaza nk'ikintu nk'icyo ntibaturanure mubane agaruka kuri iki kibazo cy'imitangire itaboneye ya bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze zirimo akagari n'imidugudu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kibungo Murerwa Donatille yavuze ko iki kibazo atarakizi asaba abaturage kujya batanga amakuru mu gihe bahuye n'iki kibazo cy'imitangire ya serivisi itaboneye mu bibazo by'abaturage nyuma hakagaragaramo kubogama hashingiwe ku bafite amikoro cyangwa ikene wabo kimwe mu kibazo gitangiye kugaragara kuri umwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze zirimo imidugudu n'utugari muri aka karere ka Ngoma Frigence Mubasha Nkwaya BTN TV mu karere ka Ngoma ho mu ntara y'Iburasirazuba
Uyu mukecuru utuye mu karere ka Gatsibo mu murenge wa Rugarama iyo agaruka ku mpungenge atewe n'iyinzaba mu munsi ku wundi anavuga ko yari yabaruwe mu bagomba kuzubakirwa ariko ngo akaba yarategereje agaheba nibomo ndagenda nkabamo nyine ndagenda nkaryama hangaha nuko nibamo n'umwana n'umwana w'umugwayi wagwaye mu mutwe nyine nuko adahari iyo imvura iguye amazi igaza mu nzu nkabura naho ndyama kandi yahabana amabuhereza imvura ikagwa mu nzu baravuga ngo hari ibyo nagiye kunuza ku murenge ndakundavuga ni kuki ngiye batanyubakira kandi bazabahora banyandika buri munsi ngo ndubakirwa ndubakirwa nuko ntibanyubakire nuko avuga ngo amabati ngo garahari ngo bazanyubakira gategereza nuko ne nuko nkaba ntibanyubakire ngo ako gahita undu gahita nuko nabasaba kugira ngo banyubakire akazu ko kubamo niyo yaba amabati icumi bakamfasha kimwe n'abaturanyi be bamubona umunsi ku wundi nabo bavuga ko bahangayikishijwe n'ubuzima uyu mukecuru abayemo iyi nzu nyine mubona utubona nakigenda usibye nk'amihengekero ni nko kwifashisha nabo ubundi wabona ko abaraye hanze n'icyaza cyamwinjirana kikamugeraho ameze nk'uwibera hanze urabona wabasha kuyikoramo isuku ukabona aho wihengeka cyangwa urashyira uburiri ubu si inzoka ije ntiyakwinjiramo ikamujya Gisagara Edite ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugarama avuga ko uyu mukecuru batamufite ku rutonde rw'abagomba kuzubakirwa ngo cyakoze ku bufatanye n'umuganda w'abaturage ngo bashobora kumufasha kumusanira iyi nzu mu by'ukuri umuntu ndeye mu rutonde rw'abagomba kuzubakirwa ngo ashize ntabwo yari niba ari inzu iva tuzamushakira isakaro nawe agatura heza niba ari ugukenera gutera igishahuro n'igipande ni ya miganda n'ubundi ariko nawe akaba hatekanye iyi nzu uyu mukecuru abamo ndetse n'imyaka y'izabukuru agezemo uhanyuze wese ndetse n'abamubona umunsi ku wundi bagaragaza ko batewe impungenge n'ubuzima bwe dore ko umunsi ku wundi bigaragara ko iyi nzu ishobora kuba yamugwira ikamuvutsa ubuzima mu gihe nta gikozwe Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo